Twongeye kubasuhuza abantu mudukurikiranye aho muri hirya no hino hatandukanye, tuvuga ngo Imana y'amahoro ibahe umugisha, Imana ibishimire kandi Imana irushaho kubahaza mu burame. Tugarukanye rero n'abakozi b'Imana batandukanye, tuje kubaganiriza ku nsanganyamatsiko ivuga ku bintu bigendanye no kugira amaso y'umwuka. Mbere kugira ngo twinjiremo mu buryo bwimbitse cyangwa se mu buryo burambuye, reka tubanze twakire umukozi w'Imana David adusengere hanyuma dukomeze. Uwiteka Imana ishoboye byose, Imana ivuga bikaba yategeka Haleluya. gukomera, Imana Kristo Yesu, Imana ishobora gukora imirimo n'ibitangaza uko bwije n'uko bukeye, Imana idahwema gukora, Imana Kristo Imana itareba nk'abantu, Imana ikomeye, Imana yacu bwite, Ledrome, Imana twatabaje twumva, Imana ikura umuntu ku cyavu yarangiza ikamicazanya n'ibikomangoma, Imana idasiba kuturengera amano. Haleluya. N'uyu munsi reka ibitangaza bikoreke kandi reka imbaraga zawe ziba arizo zimanukira kudukoresha, kandi ururimi rwacu Kristo akanwa kacu tukabumbura wivugira kuko uri Imana ishoboye. Ngaho bana natwe bizera Yesu turakoze. Amen. Murakoze. Mbere kugira ngo twinjire mu nsanganyamatsiko turusheho kuganira cyane ku bijyanye n'imbaraga z'umwuka wera cyangwa se kugira amaso y'umwuka. Ubundi turabanza twibaze ngo amaso y'umwuka umuntu ayagira ate? Dusanzwe tuzi amaso y'umwuka, amaso asanzwe y'umubiri ayarwara ukajya kwa muganga bakawushyiriramo umuti, hanyuma tugaye insanganyamatsiko ivuga ngo amaso y'umwuka. Ku muntu utazi amaso y'umwuka tugiye kumusobanurira aho amaso y'umwuka bimeze bite, niki kiza cyo kugira amaso y'umwuka, ese umuntu utunga amaso y'umwuka ubundi ni umuntu ki? Ni muntu ki wemerewe gutunga amaso y'umwuka? Hanyuma amaso y'umwuka amarira iki uwo muntu? Amaso y'umwuka akora gute bitandukanye n'amaso asanzwe? Ese amaso y'umwuka bahe? Reka tubanze twakire umukozi w'Imana Samuel adusomera ijambo hanyuma tuze gukomeza. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice ni 6 murongo wa 17. Haravuze ngo nuko Elisa arasenga ati, Uwiteka ndakwinginze muhumura amaso arebe. Nuko Uwiteka ahumura amaso y'uwo musore arareba, abona umusozi wuzuye amafarashi n'amagare by'umuriro bigose Elisa. Amen. Mana ishimwe, nkunzira ijambo cyane. Elisa ngo arasenga yinginga Uwiteka, aravuga ngo Uwiteka kora ku maso y'uwo musore. Uwiteka ngo amukora ku maso. Uyu musore ngo ahita abona ingabo z'umuriro zizengurutse Elisa. Bivuze ngo Elisa atari yasenga ngo Uwiteka kore ku maso y'uyu musore, uyu musore ntabwo yabashaga kureba ingabo z'umuriro. Uyu musore ntabwo yabashaga kureba ingabo zibagose. Uyu musore ntabwo yabashaga kureba uburinzi bw'Imana kuri bo. Ariko Imana imaze kumukora kuma we entende le bonesta. Uyu munsi ndumva mfashijwe n'iri jambo. Harandi maso dukwiye gutunga, harandi maso dukwiye kugira, tukareba iby'abandi bantu batabona, tukabona iby'abandi bantu batabona. Hirya ya Covid tukabona y'ubuzima. Elisa amajije gusenga, abwira Uwiteka ngo kora ku maso y'uyu musore. Umusore aratangira areba ibindi bintu, ubwoba yari afite burarangira, impagarara yari afite mu mutima zirashira, yari afite ubwoba bw'ingabo yarebeshaga amaso y'umubiri. Ariko amaze gukorwa ku maso, akozwe ku maso n'Uwiteka, Uwiteka amuhaye ku maso y'umwuka, atangira abona ingabo zo mu ijuru. Mana ishimwe. Amina. Amina. Samwe ndagira ngo tubwire neza, udusobanurire kuri izi mbaraga, ikintu gishobora gutuma umuntu atunga imbaraga z'umwuka wera, kandi ikindi izi mbaraga z'umwuka wera zikaba zagira ikintu zimufasha, nkuko izi mbaraga z'umwuka wera zatabaye Elisa, ingabo nyinshi zari zimuteye ziturutse hariya muri Siriya. Haleluya. Amen. Mana yo mwijuru ishimwe, Mana itugire neza. Nshuti yanjye mwene data, muri iyi minsi igoye, iyi minsi mibi, iyi minsi tubona ko Covid imeze
nawe. Abantu muri iyi minsi bari kurebesha amaso y'umubiri, bakareba bakabona ko ibihe bikomeye, bakabona rwose ubuzima bumeze nabi. Ariko iyo ufite amaso y'umwuka, haleluya, ubasha gutobora ukareba hirya, ukabona ko ari Imana iri kumwe nawe. Ubasha kureba hirya ukabona ko ari ubundi butabazi. Imana ishimwe. Mu yandi magambo, iyo ufite amaso y'umwuka ubasha kubona ibyo abandi batabona. Izi ngabo zaje ziteye aba bantu b'Imana, Gehazi we yarebesheje amaso y'umubiri ngo yibambuye mu gitondo, haleluya, ngabona ngo umusozi ngo ugoswe n'ingabo z'Abasamariya, haleluya, ariko ngo yari yahishwe ko hari ubundi butabazi. Imana ishimwe. Arasibo asubira mu zata, ariko urabizi ibyacu byarangiye, byacitse, baratwisha, baraturangira. Imana ishimwe. Ariko yarahishwe ko hari ubutabazi, haleluya, kuko yarakirebesha aya maso y'umubiri. Imana ishimwe. Ngarangije umukozi w'Imana kuko yari afite amaso y'umwuka, haleluya. Aho ngaho iyo mpageze ndavuga nti data wa twese urakomeye, ufite ubutwari n'ubushobozi. Ngarangije ngaranga Uwiteka Imana ngo humura aya maso y'uyu musore, ngo Uwiteka akora ku maso. Ngabona ingabo nyinshi zo mu gihugu cya hehe cyo mu ijuru, ngabona zibazengurutse. Aravuga ngo koko menye neza, haleluya, ngo haleluya, yahise amera nka Petero. Aravuga ngo menye neza ko mu mahanga yose abubaha Uwiteka bagakora ibyo gukiranuka, abo ngabigira gute? Irabemera. Rero nshuti yanjye mwene data, muri iyi minsi ntabwo aya maso turi kureba, ntabwo ari rinete ugenda kugura muri farumasi ngo urangize uzambare ubone ibyo ngibyo. Reka ayo maso ava ahangaha, ava ku karago. Iyo watsenze Imana ukajya ku karago ukayihamagara, ibasha gukora ku maso yawe, ukareba ibyo abandi batabona, ukareba ibyo umugabo batabona, ukareba ibyo umugore batabona, ukareba ibyo sheri wawe batabona. Ahubwo kubera ko haleluya, Imana ikongera igakora ku maso. Muri iyi minsi dukeneye kugira andi maso y'umwuka atari aya ngaya yarwara akanahuma. Ariko iyo ufite amaso y'umwuka, haleluya, ntabwo bugira. Iyo ufite amaso y'umwuka, ibyo ubona byose ubitesha agaciro, kuko hari ibindi uba ubona byo mu kindi gihugu, haleluya. Nasomye ijambo rirambwira ngo abo ngabo bafite ayo maso y'umwuka niyo bageze mu gikombe cyitwa Baka, ngaho bahahindura ahantu h'amasoko, ngo kubera ko bafite iki? Ayandi maso. Mana yo mwijuru tugire neza, Mana yo mwijuru dutabara. Nshuti yanjye mwene da, haleluya, muri iyi minsi, haleluya, mureke twisabira ayo maso y'umwuka. Nibwo tuzabasha kurwana urugamba, nibwo tuzabasha kurenga iyi minsi mibi. Mana yo mwijuru tugire neza. Asamwe ukoze hasi unyibutse ibuye, iyo banyuze mu gikombe cyitwa Baka, abantu bafite amaso y'umwuka bahindura ahantu hiki amasoko. Dawidi yigeze yagira amaso y'umwuka ngo Abisirayeli baracukuye imyobo barihishemo kubera bumvaga ijwi ry'uriya mugabo witwa Goliyati, kandi bari bafite amateka y'ikajya basha gutsindwa urugamba na rumwe. Ayiwe ngo bihisha mu myobo, babe ba generali, babe ba kaporali, abantu bose bihisha mu myobo kubera gutinya ijwi ry'umuntu. Ariko Dawidi aje kuko yari afite amaso y'umwuka, arabaza ngo ubundi uriya mugabo numva uri gutuka umwami akarenga hagatuka n'Imana ya Isirayeli, ubundi uriya mugabo yarakeruye, ubundi afite amaso y'umwuka. Aratangira abaza ngo ubundi umuntu wamwica byagenda gute? Haleluya. Tangira yiyumva n'imbaraga zo kugira gute, bivuze ngo yaratangiye kumva amaso y'umwuka, ariko umuhishurira kuri ya mugabo agomba gupfa, ariko umuhishurira kuri ya mugabo agomba gupfa. Haleluya. Arangije akora ibyo umwami yananiwe, akora ibyo generali yananiwe, akora iby'ingabo zananiwe. Uyu Dawidi nta rugamba yari yarize. Ndimo ndakubwira ko nubwo waba utarize, ndimo ndakubwira ko nubwo waba nta gaciro ufite mu muryango, nubwo waba ukomoka haciriritse, ariko ufite aya maso y'umwuka. Haleluya. Imana ibasha gukoresha iby'ubutwari. Abantu bizeza mbese byarananiwe, bafite za masters, zarabinaniwe, bafite za lisansi. Mana yo mwijuru tugire neza. Rero muri iyi minsi usabe ayo maso kugira ngo nawe ubashe kureba
ibyo abandi batari kureba, utesha agaciro iyi minsi urimo kugira lastifozegere. Ayo maso numara kuyagira uragomba gutesha agaciro ibindi. Ahantu yahuriye n'Imana yarakijejwe kugira ngo utunge amaso y'umwuka kandi agira umumaro cyane. Ashobora kukuyobora ahantu utabasha kwiyobora, akugeza ahantu utazigeza cyangwa imiryango itazakugeza. Nicyo cyiza cyo gutunga amaso y'umwuka. Kandi atunga umuntu wakijejwe wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza we. Reka twakire David tujya ku musozo agira icyo atubwira hanyuma nadusengere. Imana y'amahoro y'umugisha. Aya maso y'umwuka kuba wayatunga ntago ari ukuyafata ngo yapfushe ubusa ugenda ukawutayakoresha. Aya maso y'umwuka abasha kugufasha mu bintu byakwitambika mu minsi iri imbere. Aya maso y'umwuka abasha kugufasha mu bintu byakugirana mu minsi iri imbere. Aya maso y'umwuka Mose yayakoresha ubwo yarageze ku nyanja itukura, ubwo Abayisiraheli bari ingabo z'Abanyegiputa zari zibogarije. Aya maso y'umwuka yarayakoresha. Imana yamaza ngo ufite iki, iramubwira ngo ufite inkoni ngo nuyirambure, arayirambura inyanja yitaburamo kabiri. Aya maso y'umwuka yataza kuyagira bari babatsindiye aho ngaho. Ariko nagira ngo mbabwire gutunga aya maso y'umwuka ni ukuyakomeza, kandi aya maso y'umwuka agira akamaro. Rero kw'ibyo ngibyo nagira ngo dusenge dusoza. Ibyinshi twabivuzeho, umutaha tuzakomeza, ntago tusojereza aha ngaha, tuzakomeza kuko turi kugenda twagura ibikorwa tuvuga ubutumwa bw'Imana. Ni ukuvuga muzajya mudukurikirwa bwije nuko bukeye. Channel yacu turiho bita Urufunguzo TV, mugomba kujya muyikurikirana uko bwije nuko bukeye. Nkakaba nagira ngo dusoze kubw'ibyo ngibyo. Imana ishoboye byose, Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Imana ni ukuri, Kristo dukurikirwa bwije nuko bukeye. Imana idahemuka, Kristo ni ukuri, uri Imana nziza twemera muri byose. Reka Kristo ubwo dusheje, reka Kristo ubashe, Kristo iri jambo ibi nganiro bigira aho bihindura, kandi utubere Imana muri byose, utuyobore. Icyo twabasaba ni ugukomeza kumva ibiganiro byacu, kandi ufite inama, ufite inyunganizi, ufite icyo wadufasha, uramutse ushatse gushyigikira ivugabutumwa umurimo w'Imana, ni ukuri Imana yazabiguhera umugisha. Turaguhamagarira, turagukangurira kugira ishyaka ry'ibyiza, kandi Imana yo mu ijuru izagushyigikira. Ijambo rivuga ngo nukora ibyiza nuzemerwa. Tangira gukora ibyiza guhera uyu munsi, byanze bikunze Imana izagushyigikira kandi izakugirira neza. Tubashimiye ko mwadukurikiranye, muzakomeze munadukurikirane, mukore subscribe, mukore share, mbese murushaho kugira ngo iri jambo rigere ku bantu benshi kandi rihindure benshi. Imana izabamugisha mu izina rya Yesu. Amen.